Uyu muhungu ni mwiza cyane. Reka nemerera Lisa ko nzamufasha. Ariko azashiduka musaza we namwirukanye. Ikindi kigeretse aho ngaho. Mushiki we yahise amutwara. Murakoze. Yamutwara. Kandi nawe yagutekerezaga mu byagutekerezaga. Mbese ubu ngubu ndi mu mashimwe arenze kumva sinzi. N'utundi ahubwo tuno ndabona tudahagije. Kuko rega mfite ibibazo gishaka yuko byose biza kurangira. Shyiraho ngaho we gusa nta kibazo. Urabona uzamutse hariya ku cyapa cya gatanu niho ugiye kumujyana kandi umbabarira umujyana urabona uzamutse hariya ku cyapa cya gatanu igipangu hegeranye naho ntuhita winjira nugira ahantu hano hagara urahita umwinjizamo ubundi uranshanga hari ndaguca igihumbi nta kibazo umva kreva urira moto bakujyane kandi uri mu mundo uri mu mundo Nu, Nu ești nimeni. Nu ești nimeni. Nu ești nimeni. Nu ești nimeni.
Umutima urakunze
kumuburanze kunsinye nyine se wamaye nimeza bose wawe ntabwo nashaka Yesu ujumba mu mwijima umunzira dami Yesu ujumba Yesu aho ngeje niwe waruhari nabo bantu mbese yagiyewe genyine mbese bankubise bananiwe kwa muganga se ndagiyeho ndajyana kuko ndakubwira ngo banyibye bancucuye habe n'igiceri cy'atanu dore umutungo siryanye n'aka gatelefone nabwo sinzi impamvu sinzi ukuntu kasigaye kuko ibintu byose nari mfite byose babitwaye umutungo siryanye telefone na zino nkweto n'imyenda ubona nambaye ubundi bindi byose babijyanye ahubwo ni ukundwana. Oh my gosh, uriya muntu ahubwo arakoze cyane, ahubwo Imana yamuzanye hari ishimwe cyane. Za nimero ndazibonye, reka mpite muhamagara numve ko zicamo.